umurozi nuko bavuga ko nari umurozi ubwo rero sinamenye uburyo bamugende bagenzi b'inkoko bo yice sinakubesha nibereye ku gasozi ka Rutenderi ni mu murenge wa Rushenyo mu karere ka Gakenye akaba ari mu majyaruguru y'u Rwanda ni ibintu bidasanzwe aho umuturage apfa ku gasozi aho usanga abantu bacitse urukendero ndetse n'ururondogoro ariko kuri iyi nshuro bano baturage batuye muri aka gasozi ka Rutenderi bo barimo kubyinira ku ikoma n'iritanyuke nyuma y'urupfu rwa Dusabimana Leonidas wapfuye urw'amarabira ngo aba baturage bakaba bishimiye ko yavuye kuri isi ya Rurema impamvu z'ibi byishimo bakaba bavuga ko ngo yari asanzwe ari umurozi Mhm. Ifoto wayibonye. Udusabe ya Rose umunye umuntu. Yaba we. Korode wo mu karyango. Mhm. Bavuze ko ari umunozi. Mhm. Bajya no kumushingura. Ariko dusabe. Mhm. Ibintu yaba yarakoze kana we. Use ahantu hose ko bari kubyina se ubwo bari kubyina kunywa na byeri. Do. Dusabe. Yishe umuntu waruvuye ku depose. Ajya apfuye ryariwe njye uwo mwarimu yarambabaye yari yarishingiye abarimu bigana bigisha gitara yangiye mu 25 turi no kumushingura baravuze ngo abari mideni nanga kugira icyo mvuga njya kubaze ku kigo barambwira bati nyine kubera ko ari abarimu yari yarishingiye ako bavuze ko ari wowe bahise bamushyira mu majwi ngo ni wa mwazi inkuru ivuga kuri umusozi ni inkuru yashimishije abantu yo kudusaba imana yitabye imana ubwo yabashimishije ku buryo kibu bavuga ati umuntu yapfuye ate atagwaye kandi mu gupfa kwe abantu bakavuga ati byari umugome yari umurozi mbese abantu yaba ari abakuru yaba ari abatonya bavuze bati bagire bo bahubwo bamushyingure atagaruka ukuva mu kuba bishimye hari umwana wigeze kumujyaba yaramufashe kwa ko yarakiri mutoya akamufata ngo akamushije ku mutwe muri toilette noneho hakaza kuvamo intandaro yo guhita ahoma urebye mu misozi wenda bari kugenda baravuga ati mbese urebye agacupa barakigurira urebye ukumvishije inkuru ya Dusabe ngo bamuhetse nijoro none ngo gatima ntago kari gutera ngo bimeze bite nuranye nawe do iwanje ni hano iwe ni harahije abeje bari kuvuga ati nta nubwo yapfuye eka nubwo napfuye harare aka nta bari kubeje iho ya nago yapfuye veri kuno kwica ngiye mbaraka abapfube bamaze kwica batatu nundi nawe yahumishije amaso mwaka na w'imyaka ari 18 waheze mu nzu wahumye amaso n'urundi naho yatinze gupfa abo yangiriye nabo yahitanye ni benshi ubwo bari kwishima none ko yapfuye ngo bumvise bari kuvuga ngo yishe abantu benshi hari n'umwe nasesetse muri wese none amaso garahuma sare kubera inkuru afite abantu bamwumvaho bari kuvuga bati turi kumva aratapfuye tuzabibara ejo hari bamushinguye buri wese ari kugenda aravuga ibye avuga ibye usibye bivugwa n'aba baturage bavuga ko bishimiye urupfu rwa nyakwigendera nta mugabo umwe Theoneste ni umuturanyi wa hafi w'uyu muryango avuga ko nawe amakuru y'urupfu rw'umuturanyi we yayamenye ndetse akavuga ko ateka ko yaba ari abaturage nabo bamwihimuyeho bakaba bamurogesheje ni umusozi wa Gasharu ariko na Rutenderi imidugudu ibiri bangikanye ari Rutenderi na Gasharu ariko ubu turi kuri Rutenderi kuri iki kibazo cyabayeho uyu munsi Dusabimana Leonidas amateka asize imusozi ejo Dusabe apfuye atarwaye ntiyigeze arwara na rimwe urupfu rwe rwose rwadutunguye andi makuru yose afatika usibye nta kintu twasobanura nuko umuntu apfuye atarwaye kandi yageze mu rugo n'ubu mvuyeyo naje muhetse mvuye ku bitaro ngera no mu rugo ndanamwambika mbaza no mu rugo uko byagenze n'umugore kugira ngo amenye neza
amenye neza ko umugabo we afite ikibazo. Hari umugabo amuhamagaye nijoro amukanguye ati umva telefone, inshuro ya mbere ya kabiri telefone abonye atayifashe nibwo yitabaje abantu ati nyamara umuntu yanze gufata telefone umuntu afite ikibazo. Umuntu rero apfuye yangijwe rwose, ntago apfuye ari ukuvanga n'ubundi burwayi kuko ntigeze arwara na rimwe. Kekwa no guhumanywa yahumanyijwe uko bikekwa. Nari inshuti nanjye ya bugufi ariko n'abanyamuryango bakuru twa tugiye kureba Serikeye, nababwiye nti uriya muntu ntago upfa kugenda gutyo cyangwa se mukamurekera hari, kuko nimuramuka mufashe imyanzuro yanyu tuzamenyekesha uyu muntu. Kuko umugore ubundi n'umukozi ari wawe mu rugo ntago wapfa kumwiruka y'ukwezi kugeza uramuhemba. Nabo bafashe imyanzuro bati niba utarasezeranye turakwirukanye. Ubwo baba bashyizeho sakirirego, ubwo sinzi iby'inzego zakurikizaho. Twaganiraga turi ahantu tugiye kureba Serikeye, ntago umuryango wose twari twicaranye, nta muryango wari uhari, n'umuntu mukuru w'umuryango wabo ariko no n'umuhungu wabo. Ariko icya mbere ni uko nta muntu uva ahantu tugomba kubireba, kuko ntago umuntu nubwo nta mwana hafite, yari umugore wa gatatu havuye nta kana afite, na ubwe yari yarabuze umugabo, none n'umugabo abonye aragiye arapfuye nabwagira nyaboneka. Tugomba kubireba kuko ntago umuntu nubwo nta mwana hafite, yari umugore wa gatatu havuye nta kana afite, na ubwe yari yarabuze umugabo, none n'umugabo abonye aragiye arapfuye nabwagira nyaboneka. Ndo umuntu nge ndi inshuti yo hirya, ntago n'umunyamuryango, nawe ni nyaboneka. Mugomba kureba ko umuntu atagomba kugenda gutyo. Ariko nta muryango mwinshi wari uteranye, ko hari umukuru. Twari kugana mu bitekerezo, ndi kuba bitekerezo. Ariko uriya muntu agomba kwitwaho bikomeye, kuko agahinda afite karakazi. Ndabikubwije ukuri, birakomeye. Yaba byemewe n'ubuyobozi, dore ngubu burahari bwadufasha, ntago bikava hasi. Nta kwitwaza byandi by'imiryango, nta kurengerera na none. Ariko nawe agomba kumenya ko mugomba kumenya ko yari umugore adusabye. Ni icyo gitekerezo cya gena rimfite kabisa. Yego, amakuru ndi kuvuga uyu munsi ni ayo umuntu tuba hambere wapfuye. Dufite uyu munsi ni umuntu wapfuye muri uyu munsi. Amakuru y'urupfu rwa nyakwigendera yashimangiwe na nibyo riramaze Cyprien, akaba ari umudugudu wa Rutenderi muri uyu murenge wa Rushenyi. Ushobora abaturage ibyo batugejeho batubwi gusa nari naremye isoko, ni ibintu byatunguranye. Igikumba numva baramamaga ngo umuntu arapfuye, bamujyanye kwa muganga ngo ahise agwaye, ariko ntabwo yari arwaye. Bavuga ko ari umwana ngo yaba yararugishije amaso arahuma ntiyabona, ariko byo nyine ibintu byo kuvuga ngo uburozi nta hantu wabupimira wava ngo ni uburozi ubyemeze. Duhitere ubundi niwe wemeza ikintu ngo ni uburozi, ntabwo nabihamya ngo yaroze umuntu ngo arahuma yahuma amaso. Ushobora abaturage ibyo batugejeho batubwi gusa nari naremye isoko, ni ibintu byatunguranye. Igikumba numva baramamaga ngo umuntu arapfuye, bamujyanye kwa muganga ngo ahise agwaye, ariko ntabwo yari arwaye. Abandi bati yanyweye inzoga za marikeri mu tubari. Ubu rero ntabwo navuga ngo yishwe n'iki, izindi z'umuntu nyakwigendera watakaye. Hari abagenda bavuga ngo hari umuntu ngo yaba yararuse umusore, ariko byo nyine ibintu by'ubuzi njyewe ntabwo muri leta ntabwo tubihamya ngo yaroze umuntu
ngo arahuma yahuma mas ubwo twakubukaga muri uyu murenge wasangaga buri muturage yibereye mu kabari arimo kwinywera kamanyinya utayafite arimo kunywa ikigage ngo kubwo kwishimira urupfu rwa nyakwigendera Leonidas byari biteganyijwe ko hatageze igihinduka gahunda zo guherekeza bwa nyuma nyakwigendera no kumushyingura ari none tariki ya 10 z'ukwa kabiri mu masaha y'igicamunsi ni inkuru ya Janvier Kamanzi mu ijwi rya Ndayiro Valence Papi ku bwa BTN TV mu karere ka Gakenyo mu majyaruguru y'u Rwanda mateka sizi musozi ejo dusaba apfuye atarwaye ntiyigeze arwara na rimwe urupfu rwe rwose rwadutunguye andi makuru yose afatika usibye nta kintu twasobanura nuko umuntu apfuye atarwaye kandi yageze mu rugo ntubumvuyeyo naje muhetse mvuye ku bitaro ngera no mu rugo ndanamwambika mbaza no mu rugo uko byagenze no mugore kugira ngo amenye neza ko umugabo we afite ikibazo hari umugabo amuhamagaye nijoro amukikanguye ati umva telefone inshuro ya mbere ya kabiri telefone abonye atayifashe nibwo yitabaje abantu ati nyamara umuntu yanze gufata telefone umuntu afite ikibazo umuntu rero apfuye yangijwe rwose ntago apfuye ari ukuvanga n'ubundi burwayi kuko ntigeze arwara na rimwe